بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم دشيم الله سبحانه وتعالى يسبر نميمان محمد صلى الله عليه وسلم كما هو رنمي شاء الله بيا مساكره ونابي ونبا صحبه نابو بوسي بزاكم زقوكوري كرين زيرا إنه إيمان صلى الله عليه وسلم توزن يكوزا يزاك موسي ميروكا دسب الله سبحانه وتعالى كوناتك يا دشيرا مراب دوكم رجاكوري الشرط التاسع كوني سويا چيندا إجي سبغا چا چيندا وغنبا كوزوزا kugira ngo wemerwe kwinjira mu sala. Twabonye ko shurutu salati tis'atun. Kondisiyo zikwemerera kwinjira mu sala ugomba kuzuza. Ibisabwa ugomba kubujuje ni ibintu bigera ku 9. Twagiye tubisobanura icya mbere, icya kabiri, icya gatatu. Icya mbere kuba uri umuislam, twarabisobanuye. Icya kabiri kuba ufite ubwenge utari umusazi, twaragisobanuye. Icya gatatu kuba ukuze, twaragisobanuye. Icya kane gutawaza, twaragisobanuye. Icya gatanu gukura umwanda aho waburi yaba ari ku mwenda ku myambaro aho giye gusengera twaragisobanuye icya gatandatu guhisha ubwambure twaragisobanuye icya karindwi dukhulul waqt kubigiye cyo gusara cyageze twaragisobanuye icya munani kwerekera qibla twaragisobanuye icya cyenda ari cyo tugiyeho anniya kubufite umugambi wo kubigisara giye gukora ugiye kuyikora kugira ngo ushimishe Allah nta wundi ugiye gushimisha uretse nde uretse Allah subhanahu wa ta'ala ikiro nicyo cyacyenda ari nayo kondisiyo ya nyuma umuntu agomba kuba yujuje kugira ngo yemerwe mu soko kwinjira mu sala anniya iyo bavuze umugambi abamenyi baratubwira bati wa mahalluha alqalbu wa mahalluha alqalbu umugambo bahehe umugambo wa mu mutima iniya yo kugira ngo ukore sala kubera imana ntabwo bisaba ngo biririmbe mu magambo utangira uvuge ngo nawaitu an usalli salatan shizeho umugambi ko ngiye gukora isala fardan yitegeko shizeho umugambi ko ngiye gukora isala yitwa dhuhur yitwa asr yitwa maghrib yitwa isha laysa hadha min ash-shurut ibi ntabwo biri mu bikenewe by'itegeko bibisabwa fayakfika an tanwiya fi qalbika annaka dakhilun fi as-sala nuko ngo birahagije yuko washyiraho umugambi mu mutima wawe ko ugiye kwinjira mu sala utari inzu uvuga umwe mu bamenyi yitwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yagize icyavuga kuri iki aravuga ngo anniya mahalluha al-qalb umugambi ahuba ni mu mutima umugambi ahuba ni mu mutima wala yajuzu at-talaffuzu biha ntabwo byemewe ko umuntu avuga mu magambo ngo uvuge ngo nawaitu an asuma sawman nafila kizeho umugambi uko ngiye gufunga isawumu ya sunna kizeho umugambi ko ejo nzafunga Ramadan mpaka ngo ubivuge abantu babyumve la yambaghi dhalik wala yashtarit ibi ntabwo ari ngombwa ntabwo bisabwa cyane yakfika an tanwiya fi qalbik birahagije yo gushyiraho umugambi he mu mutima w'igikorwa uzakora Sheikh yatanze urugero rahimahullah Allah mugirire impuhwe aravuga ati nk'uko umuntu aramutse afite gahunda yo kuzajya gusura mjomba we cyangwa papa we cyangwa mugenzi w'ejo ugashyiraho umugambi mu mutima ko ejo hari ahantu uzajya ntabwo kugira ngo bimenyekane ko uzajya ari mpaka kubibwira abantu birahagije ko mu mutima ushyiraho umugambi ko uzajyayo wakadhalika niya yo gusara niya yo gusiba izi ntabwo ari niya zisaba kuvuga mu magambo no muri rusange ibikorwa byose by'uwisilamu ugiye gukora ntabwo bisaba ko niya uyibwira abantu mu mutima birahagije aho byagaragaye muri sunna ko intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam yavugaga niya mu magambo ni muri hajj no muri umra aho ngaho niho mutume sallallahu alayhi wa sallam yashyiraga niya ye mu magambo gute nk'uko ash-sheikh abdul muhsin al-abbad hafizahullah Allah murinde wanditse igitabo kiri sharh gisobanuro kingi turi kwiga yabisobanuye matangizo ngero aravuga ati mutume sallallahu alayhi wa sallam iyo yabaga agiye kwinjira muri hijja yaravugaga ngo labbayka hajjan labbayka hajjan ni ukuvuga ngo ni ijambo yakoreshaga rigaragaza ko yabaga ashyizeho intego yo gukora hijja hanyuma iyo mutume sallallahu alayhi wa sallam yabaga agiye kwinjira muri umra yaravugaga ngo labbayka umra yashyiragaho umugambi ko yinjiye muri umra iyo yabaga agiye gukora hijja yitwa qiran qiran ni ukuvuga ngo ni ugufatanya hijja na umra biri kumwe yashoboraga kuba yavuga ngo labbayka hajjan wa umra byombi akabihuriza mu niya kanabivuga muri hijja rero biremewe ko umuntu yavuga iniya ni nayo mpamvu iyo abantu bari muri hajj bagira icyo bita talbiya labbayka allahumma labbayk labbayka la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka iyi niyo bita talbiya talbiya ni ukuvuga ngo ni ukwitaba umuhamagaro wa Ibrahim kwitaba umuhamagaro wa Allah subhanahu wa ta'ala ahamagarira abantu kwitaba ingoro ye iri maka abantu bakaza bakayisura bagakora hajj walidhalika rero muri hijja nibwo umuntu ashobora kuvuga iniya mu magambo ama mu bisigaye nko gusari nta hantu biri ko hari dalili y'ukuri gihamya y'ukuri kuva ku ntumwa y'Imana ko mutume sallallahu alayhi wasallam ngo yashakaga gufunga yabivugaga mu magambo iyo yashakaga gusari yabivugaga mu magambo la hari na dalili abantu bajya bitwaza aho intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam igihe kimwe yatashye
abaza Aisha radiyallahu anha aramubaza ati ya Aisha ese aha mu rugo ntacyo kurya cyabagiye ari cyangwa cyo kunywa haramubye ati ntacyo ya Rasulullah inwa y'Imana itiba ngo idhan ana saimun idze kubwibyo ubu guhera kakanya ndafunze harabagendera kuri iri jambo bakavuga ko aha mutume yavuze niya ashyize hayivuga mu magambo bikaba byemeye kuvuga niya mu magambo ariko abamenye bakatubwira bati icyo tugomba kureba ni dawamul hal dawamul hal yamtume nuko muri sawu munyishi yajyaga akora ntabwo yajyaga zivu uretse iyi hususiya nabwo ni amagambo yabwiye Aisha ntabwo ari niya yagiraga ngo yigishe umma bityo rero bava abisilamu iniya yo gusari iniya yo gufunga birahagije mu mutima ni naho ni igomba kubiri niya rero ni ikintu gihambaye niyo umuntu afite umugambo upfuye ntabwo iswala akora ishobora kuba yakwakirwa walidhalik muri hadith yamtume sallallahu alaihi wasallam hadith yavuye kuri amirul mu'minin umar رضي الله عنه ياتي لنا بخاري مسلم ان ميمان صلى الله عليه وسلم رتبيرتي انما الاعمال بالنيه انما الاعمال بالنيات ibikorwa byose mu islam aho biva bikagera byubakira ku migambi yababikoze umugambi ufite nuhe kugira ngo igikorwa cyakire wa inama likulli mri'in ma nawa na buri wese ahembwa bijyanye n'ibyo yagize gute yagambiriye no muri qaida ya sharia ikomeye cyane qaida muri fiqh aho bamenye ba fiqh batubwira bati la thawaba illa biniyya nta bihembo ushobora kubonera igikorwa ukoze mu islam nta mugambo ufite wo kukezereza allah la thawaba illa biniyya nta thawab mugiye nta mugambi umugambo uvugwa ni umugambi wo kwezereza igikorwa cyawe allah subhanahu wa ta'ala walidhalika rero umugambi w'igiye mu sala kwezereza yuko isala ugiye gukora ugiye kwikora kubera allah ni ikintu gihambaye cyane abayisilamu benshi usanga basari ariko wajya kurebwa asanga dufite niya zitandukanye ushobora kuvuga uti igihe cy'iswala kirageze ndabona babaswahili dukorana bakora muri aya mangazine bari gusohoka bafunga nibaramuka bansi zaba kansanga ntabwo amagambo yabo ndi wiyakire reka nanjye nsohoke ngende urabona ko ikigusohoye ni ugutinya ya magambo ya ba bantu walidhalika ibihembo biragoye kubibona kwa Allah subhanahu wa ta'ala kubera ko impamvu igutwaye ku musigiti gusari ntabwo ari ukugira ngo ushimishe Allah ni ugutinya amagambo bari bukubwire ba bantu hari urugero nyankunda gutanga njya nibuka hari natangaga darsa nyuma y'iswala ya maghrib kugeza leshayi igihe kimwe ndi gutanga darsa abayisilamu bicaye bari kwiga urabona ko hari igihe abantu baza gusari bakererewe haza kuza umuntu wakererewe aje gusari urabona hari igihe umuntu aza gusari yakererewe akaba afite waswasi muri we agasara akebaguzwa areba hariya areba hariya hanyuma hari umuyisilamu wari ufite na umina tashwishi ukunda kugira gutesha umutwe abantu baje gusari bakererewe akicara imbere ku gikuta akabareba abantu baza bakererewe hanyuma wa muntu uko akunda sara akebaguzwa undi nawe azamura akaboko gutya bakubitanye amaso ahita amupepera akimupepera ntabwo yongeye kuzamura umutwe yahise atuza mu swala kugeza arangije urabona ko uyu atuje kubera gutinya gukubitana amaso na wa muntu ariko attention ye ntiyari hari mu swala walidhalika abayisilamu niya ni ikintu gihambaye cyane mu mpamvu zituma umuntu atunganya swala gusari kubera Allah subhanahu wa ta'ala no muri aya mwenyezi mbwa aratubwira ati tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا إي آية الفضيل بن عياض رحمه الله يجيز كيف قال من يزم قالوا تبقى نقول الله نيو ورم يروب فلما نوزيب كجي نقابا جيلا جزم يقبا أيكم أحسن عملا نبان دي مولي مبازا تونغا نبي كرغوا كرشا باند من يزم قلنا بو يجيز فقا نقول أيكم أكثر عملا نبان دي بازا كوري بكرغوا بجينش فالعبرة ليست بالكثرة ntabwo ikigamijwe mu Uwisilamu ari ugukora ibikorwa byinshi cyane ibada nyinshi lalalala ikigamije nicyo bita atahsin za ibada niyo zaba nkeya ukoze ukazitunganya ni nayo mpamvu Imana ivuga iti Allah yaremye urupfu arema n'ubuzima kugira ngo abagerageze arebe muri mwe ni bande batunganya cyane ibikorwa ntabwo ari ni bande bakora ibikorwa byinshi ni bande batunganya gutungana kw'ibikorwa al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah yagize icyo nabwo abivugaho aravuga ngo al-amalu la yakunu لا يكون مقبولا كان قصي العبادة لا تكون مقبولة عباد منكوزين شعورك واتيرو حتى تكون خالصة لوجه الله كيرت منيكو زكوين الله سبحانه وتعالى وتكون كذلك صوابة لموافقة سنة رسوله صلى الله عليه وسلم كوزي عبادة يكوزين ممكن ما يمانا يجيش صلوات الله وسلامه عليه ولذلك يكون دي سيبجي رزي كومي يكو جنغو عبادة أتيرو يكون دي سوى أمبرينو كو يكو ركو بير الله kondisi ya kabiri ni ukuyikora nk'uko mutume sallallahu alayhi wa sallam yikwigishije ejo bundi hari umuyisilamu wambaje ati shekhe hari umuntu wangira inama kugira ngo mbashe kuba nabona akazi nsome ayatul kursi inshuro 312 ubusanzwe gusoma ayatul kursi ni byiza ni dhikri ihambaye mu buyisilamu a'zamu aya fi kitabillah niyo aya ihambaye kuruta izindi muri qur'an ariko turamubaza duti izi nshuro ninde wazishyizeho mu buyisilamu ntabwo yakubwira igisubizo
izo nshuro nta ntaho ziva yaba ari muri Quran no muri Sunna ma anzala Allahu biha min sultan ntaho ziva kwa Allah subhanahu wa ta'ala no kuri mtume izi nshuro rero ntago zihita zemerwa kubera ko zihita zitwa igihimbano kuko ntaho ziva mu Islam turi icyo giye tureka abayislam ushatse gusoma ayatul kursi kugira ngo ayikoreshe nka ruqya akayikoresha ariko tumukize izo nshuro magana ngai ko ntawa zishyizeho bari bamugira inama yo gusoma suratul fatih inshuro 600 ntaho biva ibi byose rero no kwitonda abavandimwe b'Islam iyo umuntu yaragiye kwinjira mu swala mu byo agomba kuba yujuje icyanyuma cyakenda ari cyo kitwa anniya gushyiraho umugambi wo kwisala ugiye kwikora kubera Allah subhanahu wa ta'ala kam minan nas bangaye mu bantu basari swala nyinshi ni za sunna ariko agasari kugira ngo abantu bamurebe bamushime bavuga ko afite imani cyane akunda gusari iki gihe yukora kugira ngo wiyerekane kandi uri gusari uri gusenga Allah kugira ngo wiyereke abantu kwa Allah ntacyo uzabaza no muri aya munyezi mbwa ratubwira ati wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa icyo Allah subhanahu wa ta'ala yadutegetse ni iki nuko musenga tukamwezereza ibikorwa nta wundi tugamije kubyereka uretse Allah subhanahu wa ta'ala hunafa muri ibi bikorwa dukora tukarangwa n'umuco witwa al-hanifiyya kwirinda kugira ikindi duhimbaza kitari Allah subhanahu wa ta'ala kugira ikindi duhari amasengesho kitari Allah kandi hanifiyya ni millatu ibrahim no mugenzo dukura kunuma y'Imana Ibrahim alayhi salatu wassalam itegerezi aya mwenyezi mwe amazi kuvuga kuri ikhlas yahise avuga ngo wayuqimu ssala icyambere hereho ni sala isala nicyo cyanyu cyambere Allah subhanahu wa ta'ala yahereho wayutu zaka mwenyezi mwe akurikizaho zaka ibi byose nta na kimwe cyakwakirwa udashyize mu mutima kushaka gushimisha Allah wenyine bavandimwe rero ikhlas ni ikintu gikomeye mu sala ndetse no gutunganya umugambi ni ikintu gihambaye cyane mu swala igihe cyose tujya tuba dukora iswala tujye twitondera cyane niya tugiye gukorana iswala ibintu rero bisabwa kugira ngo iswala y'umuntu yemerwe agomba kuba yujuje twavuze ni ibintu 9 byose tukaba tumaze kubisobanura icya mbere kuba umuntu ari umuyisilamu twarabisobanuye icya kabiri kuba ufite ubwenge nta kibazo cy'ubwenge ufite twarabisobanuye icya gatatu kuba umuntu akuze aciye akenge twarabisobanuye icya kane gutawaza twarabisobanuye icya gatanu gukuraho umwanda aho waba uri hose twarabisobanuye icya gatandatu gutwikira ubwambure wategetswe guhisha uri mu swala twaragisobanuye icya karindwi kwinjira kw'igihe twagisobanuye icya munani kwerekera kibla twaragisobanuye icya cyenda kugira umugambi wo kwezereza ibada yawe ugiye mu swala Allah subhanahu wa ta'ala wenyine tumaze kugisobanura mu somo ry'ubutaha tuzinjiramo tuzinjira noneho muri arkanus swala inkingi z'iswala iyo bavuze inkingi z'iswala ni ibintu iswala yubakitseho ihagazeho ni ibintu byubaka iswala kugira ngo ihagarare iyo wagize na kimwe kivamo urumva ko n'inzu yawe havuyemo inkingi byaba ari ibibazo walidhalika izi nkingi 14 tuzareba ziswala muzazitega amatwi nazo tuzumve tuzisobanukirwe biidhnillah ni ahangaha rero dusoresha isomo ryacu dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaduha kuba muri babandi basobanukirwe idini kurushaho bakanayishyira mu bikorwa wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu.